Nshuti muteze amatwi Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu mugoroba itorero ndamutsa rya RBA ryabateguriye umukino witwa Abanyamugi. Wanditswe na Kubwimana Seraphine unonosorwa n'itorero ndamutsa. Kuva kera numvaga abagiye mu mugi bavuga ubwiza bwawo, bakavuga amazu maremare n'imodoka nyinshi zihora zinyuranamo, urujya n'uruza rw'abantu, ariko ubwo najyaga mu mugi sinzabyibagirwa. Nzabibwira buzukuru nabo bazabibwira buzukuruza. Wamvugishije vere vere igikobwa igikobwa umukobwa w'amabukwe warakajwe n'ikisha. Ubu ni ryari gasa? Ni ryari vere nakoze iki koko? Ntibyare none se si nijoro vere? None se twavuganye ngo iki? Nyine twavuganye ko nzajya ntakare kugira ngo ntanywere amafaranga nakoreye. Kandi dufite umushinga nyine wo kugura isambu. None utashye igicuku kinishye wanasinzi? Igare ryo sinzi niba uzamenya aho waritaye. Ariko gasa koko? Ariko si nasinze cyane vere. Kandi igare narisize naho ndahazi vere. Umura rwose igare ryangiriraye kwa mukecuru. None se wamwiriye kwa mukecuru gasa? Ubutahanyangahe kuko mana y'i Rwanda hanyangahe? Yose yo nakoreye ndazanye vere. None se urumva nakwigondera byeri zo kwa mukecuru? None se wasinzi zosengerewe nande koko? Mucuti wanjye Miri yansengereye ku buryo ngezaho nzikura nk'iyizira. Ahubwo bugore mwiza akira ko nkuzaniye. Ejo sirari gutahiraho nawe nayemere muhungu wa mukecuru. Nazi ko duherukana kera cyane. Icyo ngukundira ntukacura gasa ntukacura rwose twararuhaye. Fundura vana ukora amazi yuzuye akanwa gasa. Mperuka kunywa akabyeri kera rwose. Reka usogongerere. Ndabakira gaso numva ko ubaye mugore mwiza. Ereza vire nareka nkubwire. Buriya ndagukunda ni mpamo ya mungu. Sinagucura pe. Gaso me. Numva ukuntu Imana igira neza pe. Kose abo bana bo kwa mukecuru baje ryari ko mpavuye muri uyu mugoroba. Ega nanjye nari ntuye umuba wanyuma w'ibishyimbo. Ego igare ryanjye nkungire ntahe yego nambona imodoka nziza koko. Nziza ariko yayindi y'ibirahure bimwe bitabona. Bimbese udashobora kumenya ibiyirimo wowe uri inyuma yayo. Nihagaze aho ngaho mbona havuye abantu beza koko. Abantu beza Imana yaremye ibyitayo. Nitekereje neza mbona yemere n'umugore we n'abana babo. Ariko rero aka kabyeri nuko nagaherukaga ariko Emile sinajyaga numva bavuga ngo we n'abana be n'umugore baba mu mahanga ra. Ngo yaragarutse da. Iyo yari yajyanywe no kwiga. None yaragarutse n'umuryango we wose. Ariko abana ngo baracyakomeje kwiga. Impamvu baje ngo bari mu biruhuko nabo. Emile disimu Imana izamuha umugisha pe. Yirata ubwo yakubonye arakwibuka arakumenya gusengerera kapiri munsi uva zirera ati gira uti ya mvube bishyira kera harongera aramubera urumva amarira amubunga mu maso ari umuntu w'umugabo. Maso barambwiye ngo gasake inshuti
yanjye yo mu bwanura cyabaho nanjye ni ndaho ndi gasake ndakomeye umugabo wa Verena nanjye neme ibicuro by'abakuru gasake kuva ejo mukecuru yavuga ko afite ibicuru mu biri wose none koko abana be baramuhobera icyo tudahorejeho nicyo ngicyo ngibyo by'ibicuro simbyemera uzi impamvu umukecuru araze ko umuhungu we yavuye kwiga mu mahanga kandi yari abizi ko agomba kumusura ibyo byasimbyemeye rwose ntacyo batumye n'inkwe akabyere disi we ahubwo bagumye n'ahangaha iminsi mike rwose ariko vere nkomeze nkagusomere vere nsomye aho nanjye ntose we ntiwazi hasi nawe rwose ariko uzi n'ikindi vere uzi ko ntamenye aya makuru ntarenze wa muntu we burya ngo wamwisenge neza wa mukecuru ngo ari hafi gusabwa ariko ubundi ubinahanga hagasa ubu nibwo ukimenya ko Mukamisha arari busabwe na mwarimu witwa Diliane reka ta none se vere niba umenya amakuru ntumbwire se urumva nabibwirwa n'iki konzi ko butira utageze kwa mukecuru se nabwirwa n'iki ko makuru nkaya atabaye akugezeho koko agataho rero Verena zanzu zimuranye iminsi zirasohoke izihe se muri izo konzi kugira nyinshi ngaho kugura ikibanza tukubaka inzu ukava mu gikari cy'iwanyu gushinga iduka ukareka kunyonga igare n'ibindi ubwo ndamenya n'izihe vere igihe nifurije kujya mu mujyi ntukizi vere ndakizi rwose ntiwibuka mwene basetse ava mu mujyi akaza yambaye ikobo icitse ku mava twirataho ntiwibuka n'ingingo agashira bake ndabyibuka ntigashira ntiwenda ntendeka hejuru y'amakara ariko nzitwe ko nageze mu mujyi nk'abandi akansuzugura ngo gasake sinakujyana mu mujyi utazawuburiramo iwanyu bakakumbaza none se urashaka kunsigana n'abana bawe ukajya kumwongera mu mujyi gasa oya sinzagusiga Verena mugore nkunda mbese nzagenda ntembera umujyi nisanga ubuzima bumeze neza nzagaruka nkujyane maze twiturireyo ariko vere ntujya ubona bagiye ko bagaruka ari abasirimu wa ihane kuri sinarinzi ko ufite umubyara wawe usetsa kuri ya show maze mwaho yananiwe reka ndemire arasetsa cyane narayimvuye iwanyu mbavu zindya rwose ahubwo nabonaga wagize isoni useka gusa utavuga sheri ariko buriya nari kuvuga iki koko Mukami bariya abantu bose baranduta cyane maze yavuze ngo abana bo gutura kwiga tukihutira gushaka ariko nibyo sheri we yarabanje ariga n'umugore we baraminuza baba badogiteri reka ndumve inama yo kugira zagucengeye uzancengeye ibyo da tugomba rwose kwiga mukunzi kugira ngo tuzagere aho tugera Adrien umenye ko ugomba kujya kwiga usize twambaranye inkweto kuko abasore ndabazi ushobora kugenda ukagarukana umugore noneho urukundo rwanjye nta cyizere rufitiye kuko nakwizeye ariko ndavuga ibyo njya numva aho kujya mbura umukunzi wanjye ngo ni amashuri wabireka rwose tukigumira hano mu bwarimu tukanahinga tukabaho mu buzima buciriritse ariko turi kumwe humura sinzakubangikanya n'undi uwo ari we wese Mukami tuzajya tujya kwiga muri vakanse kandi tujyanye kuko kubaho ntarindye ntitabishoboye simbishoboye nyine kubigira urwenya se nanjye simbishoboye mukunzi wanjye ahubwo se abashyitsi bazataha ryari bazataha ejo bundi gusubira mu kazi kabo nawe ndabwira muzehe rwose akora uko ashoboye arara ageze iwanyu kwa mukecuru aramukanye n'umunyamashuri we ese wamumubwira niyibuka nenda wayoberwa umwana wo kwa mukecuru Helenara cyangwa umunyeshuri yigishije w'umuhanga nka Emile mukecuru warazwi da ongeraho ko ari n'umukungu uzwi inaha iwacu papa ajya avuga ko ariko kabarazi kuva mu busore bwe none arashaje basanga buriya barabyirukanye aho
kuvuga ngo umugabo we bari inshuti cyane kubera ko yari umwarimu. Noneho niyo mpamvu Masenge namubwiye ko umusore dukunda nari umwarimu ntajurire. Uziko mbere Bizimana wa musore ukora amagana y'icyayi yigenzagenzaga iwacu bigaragara ko ari njye akurikiye, maze Masenge akanshyira ku ruhande akambwira ngo nitonde. Reka ariko wakikubona yigeze agira icyo ambwira kugeza igihe namubwiriye ko dukundana. Reka da, maze nawe ahita ambwira ngo narabyibwiye. Iki koko yemi mbe mwaramutse neza mama se baba hungu bahabagera mbe rukera kabango uburangare busigaye muri uru rugo ni bwoko kimwaka byaramwe abasore uhamagara niwe basuye ubwatsi mama basuye mu gishanga kuzana ubundi Sheri ongera uteme neza ubwatsi mu fotoresha ongera koko ndira rubigende uramenye mukaza mutazagenda muvuga ko muza nk'abakoresha kandi ntabuza abakozi. Mpereza uwo muhore me mpereza wasanga abanyamujyi mugaburira inka yavuga ngo iki. Umva mama kandi di ahubwo mukanyuramo isuka njye gukura ibijumba. Ibyo by'ubunyamujyi se ni ibiki? Kugabura inka se ni ikinegu mama? Si ikinegu, ariko ako kazi ba nyirako barahari baragahemberwa kandi barakamenyereye. Uyu munsi nitwe tugakora mama. Aderi bwira ba bakobwa bawe bambare bote di mu murima gukura ibijumba dusarura ibishyimbo bazave no bamenya akazi se yakuza akora. Mundekere abuzukuru twe ntabwo ari uko nguko twifuza kurera abana bacu mukecu. Tugomba kubigisha byose mukecu. Nimugoroba ninjye ukama nareke abana banjye ko amata ava mu icebe ry'inka atava ku igare cyangwa se mu bikarito. Iyo biga mu mahanga rero aho bakuriye bayabona apfunyitse mu ikarito cyangwa se mu gikopanyizo. Uretse n'abawe bakuriye mu mahanga sinjya numva ngo nabo mu mujyi ntibazi ko ari nk'iyakamwa. Mbese tujye mu murima urebe ko bazaho ubunyobwa buva cyangwa ibishyimbo. Mama urabarenga baba baje kwiga. Nabarekerwa abana baziga mu mahanga aho bahura nabo badahuje umuco nibaza mu biruhuko tubicane mu mujyi bazamenya ibyo waba uryari. None ko aribwo buzima mwabahitiyemo mwabohereje kwiga mu mahanga mutarize haruguru ha kukishaba. Niho twizeye go, ariko nuko aribwo bushoboza ababyeyi bacu bari bafite. Ubwo ntureba ko wazanye amabavu umuntu kise wa mwana we uzasubira mu basirimu bagenzi bawe se bavuge ngo ukira. Ninde umushinzwe muri aho hose se mama? Shiri ngwino nkwereka ahubwo ubukarabye intoki ho gato. Ereka nze rwose n'ubwatsi ndabona murangije. Naramutse kwa mukecuru. Waramutse neza. Ndakumvaga sa uracyahari? Ndahari rwose. Imana ishimwe rwose ndahagusanze. Wari uzi ko usanga yatashye noneho gata? Naringize ngo wanshitse rwose kandi nashakaga kuguha impano. Impano? Niyi nkoko rwose mi. Uri inshuti yanjye kuva kera rwose. Sinakubona nyuma y'igihe kirekire gishize rwose ngo ugende ntacyo nguhaye. Utugabiye inkoko koko gasa? Muzayorore rwose muzayorore izororoka ibyara izindi nkoko nyinshi cyane. Ariko gasa urakoze gasa urakoze rwose. Sheri inkoko tugomba kuyorora. Tugomba kuyorora pe. Nubwo bitoroshye rwose nkemereye kuyorora yewe. Muzayorore. Nzashaka akazi ubororeramo maze nororeye inkoko gasacya tugomba. Muzayorore rwose. Ariko gasa kubona igihe tumaranye nawe tubane naha ukaba utarampa n'imbeba ariko emire ukaba umugabiye inkoko koko. Nawe rwose urasetsa ariko none se mukecu ndakumva wowe gufite inkoko nyinshi ahubwo mire umwisake izamufasha nyine izatuma inkoko yororoka nyine. Nawe ubundi mire ni inshuti yanjye rwose nazibagirwa rwose. Gasa nangire mu bantu ashobora kwibagirwa pe niba hari inshuti nagize nkimenya ubwenge uri mu ba mbere muri zo bose. Ahubwo rwose uzirikana ibyo twaraye tuvuganye uzaze mu mujyi kunsura gasa. Urabizi nabyifuje kuva kera ariko simbizeye kugira ikise kato wa
iwacu wageze kure ni data wageze mu mugi we Nyamagabe. Wowe rero ugomba kuharenga kubera ko ugomba kugera mu murwa mukuru w'igihugu. Ndabyifuza kuva kirasa. Uzaze rwose tare rwose. Uzaze unarebeka inkoko uduhaye hari ukuntu byageze. Ndebe capitale wa mayi. Ese wazindukiye ku mwana yarize naguhamagara nka kubura vere. Abaye kise ko wimyoje vere. Eh? Ari vere reka mukire rwose. Niba ruko naraye ntashye nagasomye, umura nta mafaranga nanwereye. Oya ntayo rwose ni mugenzi wanje wansengereye. Ndeka nabuze inkoko yange gasa. Izindi zaraye zitashyiwe ntiyataha. None nzindukiye mu baturanye imbaririza ngo numve ko ari we yatashye ndayibuze pe. Ubu se birasekeje ko nabuze inkoko yange gasa. Inkoko nziza nabuze na mukaga sana itera buri munsi dasiba koko. Nyine igitumye nseka nuko nsahwira ivere. Ariko uri umwana mubi kuki utari wabimbwiye? Nyine. Nayijyanye udahari. Kuyijyana? Eh kandi natashye nahembutse sinibuka kubikubwira. Eh ubwo ari wowe wayijyanye kuyibangurira kuri za sake za kijyambere zo kwa mukecuru. Kuki utabimbwiye se simba naraye nyitahanye? Erega narayitanze. Ngo wagize ute gasa? He? Ngo wagize ute? Narayitanze vere. Aya hoya ntiwabikora. Ntiwabikora urashaka kumva kamva mu wa mugabo. Oya ni mpamo sinkubeshya vere. Nyine narebye nsanga ahangaha dufitiye nimwe n'abana bayo babiri mpitamo kumuha inkokora. Ariko ntibishoboka, ntibishoboka. Ntiwantangira inkoko mbwira uwo wayihaye nge kuyikurayo none ahangaha. Ubwo se urisekeshe ariko uzi ko nawe usetsa koko we. Maze ubu inkoko yarayikandagiyeho utarakandagira na rimwe nawe ngo urajya kuyizana. Ariko none hiri ayoye wamenye unyura hehese koko niko kuva wowe Verena wavuka nurarenga kano gasantere kacu iwacu hano ku mukoni urumva nane ngo urajya kuzana inkoko yaraye mu murwa mukuru kapitali w'igihugu. Umva aho iri hose menya ko nshaka inkoko yanjye nta mikino. Urashaka inkoko yanjye rwose. Ariko se ugurakajwe nuko nahaye inkoko umuhungu wa mukecuru koko vere? Oya mbwira twebwe mukecuru aduha ibingana iki koko? Emiri ko ari inshuti yanjye kubizi ko namuherukaga kera urumva koko hari kuva ino nta mpano muhaye. Umva ndabyumva ko ari inshuti yawe ariko wa mugabo itungo ritari iryawe gasa. Wa mugabo itungo ritari iryawe kandi uritanga ntabwo twabyumvikanyeho. Urabyumva? Mbabarere rwose kandi uhumure ni njye Kigali kumusura. Nyine nzahakora ibyiku by'inshuro nyinshi iyo nkoko yawe. Si byose? Wowe se kandi ugiye Kigali ute kandi narakubujije? Ariko ibyo bintu urimo ni ibiki? Mera ariko anyemereye kuzajya kumusura akanembereza uwo murwa mukuru wose w'igihugu cyacu. Ntujya wumva se bagiye barahirira ko ari igitangaza? Azanembereza. Oya rwose sinywa sheri. Akusuranwa kamwe kubera iki sheri? Ntuzi ko kamwe kisha umugabo? Nubwo ngo inzoga rega buri yasinze kunda kuko urazirambasha cyane. Mukami. Sinshaka gusindira kwa mabukwe. Nusinda turagusasira ubijyame dufite inzu nini ihagije Adrie. Ariko Adrie tugaruke ku by'urugendo rwacu. Hari ikindi zo kugenda tugahitamo invitation ikoze neza. Kandi hagati nyine tuzashyiraho agafoto dufatanye nk'aka ngaka nyine ngufashe gutya. Ndekura wacyana mwasengeye asanze mfashe utyo. Ariko buri uwo wanjye iwe yarabyemeye. Ndekura Adrie. Uzi ko umuyaga ukoze ku rugi nkikanga. Nakurekuye mukunzi mwiza. Hanyuma se tuzakoresha impeta urahaza Adrie? Simpazi. Ariko wa mubyara wanjye uri Kigali azatujyana aho yakoresheje ize. Wibuke ko uzaba kwa mubyara wawe nanjye nkaba kwa mubyara wanjye. Ariko kuntinya nkabiherezo tutazaba mu nzu imwe no mu cyumba kimwe. Icyo gihe nyine. Icyo gihe tukihorere tuvuge ibyo twateganyije sheri. Ok. Uzaba kwa Emile. Ariko umenye ko kugenda muri karitsiye z'abakire bigorana. Umuntu ntabona icyo atega uretse kugenda ku ipikipiki gusa. Uzihangana sheri.
kuko nanjye sinatangira kurara mu muryango wawe tutarabana. Ikindi mira amenye ko nageze I Kigali nkarara handi hantu byamurakaza. Uzakora ibyo yifuza da utazamurakaza nabonye ari umwana mwiza. Atandukanye na mushiki we rwose. Yego ko. Uriya we sinahinguke no kumutumira nzatume mire. Nze ko yirata kuva kera. Yirata niki se? Ntiyakuri hano kumukoni nkatwe twese. Niba Imana aramusekeye akabona ubwo bukire nako akarongorwa n'umuzungu byatuma yica kubavandimwe be koko. Yaravuze ngo mukecuru na mukenera ajya musanga mu mujyi ntiyaza kwiteza abanyacyaro. Ngo urugo rwa mukecuru rwaruzuyemo abanyacyaro biwacu bityo ntiyahazana umugabo we n'abana. Mukecuru nawe aramubwira ngo wo guca abantu mu rugo rwanjye azarorere kubazana. Yari mubwiye rwose mbyumva bavugira kuri telefone. Imirise ko yahazanye abana be nkabona bizihiwe no gukina n'abandi bana wabonye barabaye iki. Abaye Emirise ni abazungu wo karama we. Aha ni umwera atasha. Abazungu se si abantu nk'abandi niko babakorera bushake bigisha ku kigo cyacu ubona tudasangira byose hari uwarwaye muri bo. Ninde warwara se ariko abantu bose bamuzi bavuga ko yirataga kuva kera. Njye naje kuba kwa masenge yaragiye kwiga muri kaminuza hanze. Nahamubonye rimwe aje gushakira mukecuru ibyangombwa ngo bajyane iyo mu bukwe bwe. Ndabizi ko ubukwe bwe bwabereye mu mahanga. Nyamara ubwa Emiri n'umugore we babukoreye n'iwacu babona kugenda kuko bombi bari barabonye buruse zo kujya kwiga. Masenge yarishimye cyane. Birumvikana. Uburyo ubukwe bwa Emiri atazabwibagirwa mu buzima bwe. Reka. Kuko aribwo yacyuje mu rugo rwe. Ajya avuga tuzi kujya gushyingira umukobwa wawe mu bantu mutavuga rumwe mudahuje umuco. Muri make mbese niyo mpamvu yiteguye kugushyingira nezerewe. Cyane yamaze gutegura abakecuru bagenzi be bazicarana. Reka. Alo ndakumva mama. Mwana wa ni meza cyane nizere ko mwisengeneza wawe na fiance bashitse amahoro. Bahageza amahoro da ahubwo nyine ndagukeneye mu nama y'ubukwe bwe. Inama ariko muzazikore nje nzaza nje mu bukwe mama. Ngo ngwiki mukamisha ni wowe afite yemi nanjye kandi nuko kuzuje mu bukwe sinabikwemerera. Akazi mfite ko katanyorohe wakwihanganya ugafatanya n'abaturanyi mama. Hari kero kiba mu mahanga yemi ubu sinabikwemerera rwose. Namushike wawe wigize umunyamahanga ugomba umushake umuzane. Ndabakeneye hano mu nama z'ubukwe bwa mubyara wanyu. Abana b'ubu rwose iyo mugeze mu mujyi wanyu muhagira kure cyane. Ahantu wazukara rutashye koko. Nzaza rwose mubyeyi mwiza. Gusa umukobwa wawe niba umukene uzabimwibwirire. Kuko nanjye rwose ubwanjye ntansura dutuye mu mujyi twembe. Ibyo ni byo Bibiliya yavuze rega. Ngo mu minsi yemere uko urukundo rwa benshi ruzakonja. Niko mugijwe n'iki gituma mudasura na mwaronsi ibere rimwe koko. Aha. Niba se dutuye mu cyaro nawe utuye mu cyaro kuburyo atakugeraho vuba da. Erega nakazi mama mva ku kazi naniwe umugore wanjye nawe nuko mushiki wanjye wariga niyo mpamvu rwose ntazi kazaboneka muri izo nama z'ubukwe. Muzakora uko mushoboye rero muboneke cyangwa tuzabipfe mwabana mwe. Kandi iyo myitwarire yanyu muyihindure. Ako kazi mukora nayo mashuri mwiga ntibisimbura ubuvandimwe mufitanye ku buryo mudasurana. Uri kumva? Ndakumva mama. Ibyo mwihaye byo kubabanya mwigenda usimbishaka rwose. Tuzagerageza mama. Ngaho reka nguhe gasake ngo arashaka kukuvugisha. Alo Emiri mu mwanyi wanjye. Komera cyane gasa. Emiri we. Ndashaka kukushimira cyane rwose ubutumwa bwawe bwangezeho. Umukobwa mwiza mukamisha arantumikiye kandi ni ukuri rwose. Uri rutica umugambi pe. Uri rutica umugambi. Nategereje kumpamagara ndaheba. Nabizirikanaga rwose. Niyo mpamvu nazindukiye hano kwa mukecuru ngo mvugishe. Nagira ngo mubwire ko telefone ubu ngubu nyifite kandi nzajya guhamagara rwose. Kugeza utampamagaje aho ukagombera gutira mukecuru gasa. Nashakaga nyine kukubwira nimero zanjye ngo uzimenye nzajya nguhamagara unzi neza. Ntacyo ngaho mbwira nimero yawe gasa. Harya nimero zanjye. Emiri we.
ndazifata mu mutwe ariko mukanya ndazireba nzikubwireye ikindi rero nyine ndashaka kwitegura neza ubundi nkazi Kigali kugusura ye nta kibazo uzaze gasa ubwo ufite telefone rwose kungeraho biroroshye You are welcome, my brother. Thank you, sister. Ndabona umaze gukora sport. Numvaga nkumbuye kogerega. Maze iminsi mfite akazi kenshi nkagera hano bwije nibinkundi. Ariko ubuzima bwo muri isi burasetsa koko. Bamwe bifuza kujya piscine mu rugo kuko bafite bonema batabasha kujyayo, nyamara nawe uyifite mu rugo ukabura umwanya wo koga. Abana se baraho ko badakoma. Bajyanye na se muri anniversaire y'umuzungu umwe nawo bakorana. Nuko ye ubuvuga ngo muzungu mwene wabo ariko ye ni mwene wabo nyine agiye bandakariye kuko tutajyanye mama aragushaka rero mu bukwe bwo gusaba no gukwa bwa mubyara wawe ntumbwire ko mama yakuntumyeho emi akuntumyeho da kuko yarampamagaye mubwira ko nta mwanya mfite rwose niba ari ubukwe bwa mukamisha nzamutwerera ariko kiriya cyaro cyabo nababwiye ko ntazagisubiramo ariko siko bikwiye kugendamo mukamisha naho ndi muvandimwe afite nitwe kuki wumva utagomba kuboneka mu bukwe bwe kandi uri mu gihugu sinabwira umugabo wanjye rwose ngo ngiye mu bukwe iwacu mu cyaro kandi azi ko mvuka muri Kigali mi shyira mu gaciro nawe kwa marene wanjye azi ko ariho mvuka azi ko kuba mama wanjye atabinaha ari uko yimukiye mu cyaro pa possible ubwo wabeshye umugabo wawe iwanyu nari kugira nte ubwo si ibyo bintu mama arabizimaho ariko mama ninde muntu ufite inzu nziza kuri centre y'iwacu ntabwo ari mama irure nire yo kwa marene wawe nyine ni nziza ariko wiri rwose ni habi ariko uribuka ishyamba unyiramo kugira ngo ugere iwacu emi maho iwanyu hazahora ari iwanyu urumva yego ni mu cyaro ariko ibintu byo kwigira umunyamujyi cyane wumve ko utazagiyeho ntabwo ari byo urantangiye kugira uzagira mu Burayi aho wahuriye n'umugabo wawe ninde wabigufashijemo ntabwo ari mama ndabihakanye se none ngo ntiwagiye kuko ari mu cyaro ugeze ubwo ubeshya ngo uri umunyamujyi ariko si ukwanga iwacu emi ni habi rwose nawe urabizi aya ntugakabye nako n'umwanya ntawe tuba dufite rega bana yanjye singe uzabona kontra y'umugabo wanjye irangira nkisubirira i Burayi ahubwo uzasubirayo kuko ndumva kuba inaha ngaha ntacyo bimaze ariko rero na telefone zarabikemuye emi kemura iki se mama ndamuvugisha kandi ndumva biba bihagije ariko maho mama yari yabona bawe uretse ku mafoto ariko abana banjye si ngombwa kubajyana muri kiriya cyare mi nabikubwiye rwose sawa abanjye bajyayo rero tukajya mu murima tukuhirira inka tukazigaburira yewe tukanakama imirimo yose nakuze nkora nabo bakayikora wowe ni wowe wibagiye kongera ko abanjye arabirabura atari abazungu ariko ibyo nabyo mvuze rwose mushiki wanjye rero w'amahoro ukwiye kwisubiraho ntubabaze mama ese ko nshimye mama afite urugo rukomeye aho iyo uza kuvuga kwa cyakwera wari kubuvuga iki ko yapfuye kandi ariho cyakwera ni ukuri uribuka koko aracyari muri rarakomeye kandi yateye imbere bamuhaye inka yagira inka nta gikenye nka kera turi abana cyakwera we bameze neza rwose nujya mu bukwe bwa mukamisha uzafotora ahantu hose n'abantu bose rwose unyohereze nirebere ariko maho umugabo wawe nawe ni nkawe kuki atakubaza icyo cyaro nyoko yimukiyemo ngo akubaze n'impamvu utamusura karandire wanjye rwose ntajya yigora ibyo mubwiye nibyo yemera yewe reka nzabwire mama kurute aza gusure ahubwo ibyo umunyamahanga atazagira ngo twese turi nkawe Konsepta fe. Aya, ngize kuri mukami. Muri iki gitondo ubonye diriye, watekereje icyerekezo warurimo cyangwa. Nuko urushaka fe cyane rwose, uko mu gitondo uri yanagize isoni. Ijoro rya cyeri ryangendekeye nabi ku buryo bwagiye gukena namukumbuye cyane. Nibyo directeur yambwiye abonye nifashe ku munwa. Adire yaturutse haruguru uhagaze usa n'umurindiriye. Ntibabonye atinze kukugeraho, mbona uri rukansura muhobera. Kandi umara nk'iminota itanu utaramurekura. Ahubwo
ahubwo sinarenze ko dreteri yambonye ndagowe. Nta kibazo yageze ahubwo yansetse aranezerwa arambwira ngo fe witangara ni kuri urukundo rumera. Sha. Nkuko nabikubwiye ijoro ryakeye rya mbere rirerire fe gute se kandi nubwo nakoze ibintu bidasanzwe adiriye bikamutungura natinye kubimubwira byagenze gute se we sha narose inzozi mbi feza we inzozi mbi warose iki kunteye ubwoba we narose nyine ubukwe bwacu burimbanije mu rugo twitegura bakaza bagasaba nta kibazo twishimye ntegereje ko adereza kumfata ngo tujye ku murenge gusezerana nuko ngiye kubona mbona arankomagaye nitaba telefoni nishimye cyane mvuga ngo ndakumva my love nuko umuntu arambwira ngo hano ni kuri polisi hano we mukunzi wawe rero twamufashe nahise nkanguka kandi kuva icyo gihe sinongeye gusinzira maze ni ukuri mbega inzozi kuki utamuhamagaye se nabuze imbaraga zimuhamagara fe gusa buriya namubonye nibuka izo nzozi niko kumugwa mu nda ndamukomeza ndarira yo mukame ese buriya wariraga narize sha kandi nyine byamuteye ubwoba buriya natumye akora akazi k'abandi nabi gusa namwemereye ko tuganira nimugoroba ni ukumubwira sha kose koko ndatinyuka koko mbimubwire fe mbimubwira sha akamenya uko yitwara erega mayi buriya makwata imana yatanze ibitambo byinshi natekereje ntese mama ni wa mukobwa wakundanaga na Adrien Muhigira ni wa musaza w'umucuruzi wangendaga aho yaraciye no kwa mukecuru ushaka kutuvangira mbese nta mahoro mfite nukubwira umukunzi wawe izo nzozi kandi ukamubwira akirinda umuntu wabenze ni we bashobora kumugambanira kuri ubu heza icyaha cyitwa gufata abana ku ngufu kandi bashobora kumutega akana ntaruvaruke mana yanjye we urushaho kuntera ubwoba feza we ndamubwira abaretse kwimukira mu nzu yacu rero abahamya iwabo azimuka ubukwe buri hafi mama ko ngo wahamagaye ukanyita burakaye ni amahoro ni amahoro wambabariye ntundakarire koko mama maho ndakumva ni wowe unyihamagariye nari narakwihoreye uzi ko ibyemere yambwiye ari byo koko ngo ngo iki namugutumyeho ngo akumbwirire ngo amazi arashyuha ariko ntiyibagirwe iwabo wa mbeho aho uraho muri uwo mujyi wirata ngo ntiwazana abana bawe mu cyaro ngo umugabo wawe ntazagera muri iki cyaro da umenye ko njyewe bitanshimisha na gato ego nyagasani ariko siko navuze mama nyina umwana muto yararwaye ka gripe mbese nanga kumusiga kandi sinari no kumugenda narwaye rega ntacyo reka ibyatambutse tubyihorere mubyara wawe yarasabwe ntiwaza nizere ko kumushyingira ejo bundi utazahabura rega ndanagukumbuye mama ariko si ubwemere yazakuzanye nyuma y'ubukwe mama anzana he nyina urumva urankumbuye kandi nukuri nanjye ndagukumbuye mama ariko urumva ubwo bukwe kutaha umugabo wanjye yagiye iwabo abana kubasiga n'ibintu byinshi urinda ubasiga se wabazanye babikimaho urinda ubasiga wabazanye koko ego kubazana mama ariko maho garame mama ko mubajyana za burayi iwabo wase niho hafi kuruta inaha uwo mujyi mubamo muturusha iki umuriro w'amashanyarazi se amazi se natwe ibyo byose dusigaye tubifite disi we urumva nyine aho tubajyana barahamenyereye kuko niho bavukiye ariko rwose nako mama rwose tubyihorere byihorere rwose mwana wa iwanjye uzarorere kuhaza sinzabura abantu mu rugo rwanjye urumva erega mama nawe ni ukwita urakara utazi impamvu umugabo wanjye azi ko navukiye ino mu mujyi niko wamubwiye hanyuma se ko atahambona yarambonye mu bukwe bwawe nawe ko ari nk'aho ubwo abatekereza kumbaye cyangwa wamubwiye ko napfuye mana nyagasani we mama ibyo nabivuga koko none azikombahe mu cyaro ahubwo rwose yibaza impamvu utaza kudusura azabanze yibaza impamvu mutansura rwose mama mbabarira unyumve kuza aho ngaho rwose mbese uzarorere maho uzirorere rwose ntibizabuza ubukwe bwa mukamisha gutaha nshima imana ko umwana wanjye mira adatekereza nkawe
azaba hari n'umuryango we urumva ariko nyumva nawe vere umuntu ntiyari kunyemerera kunjyana ngo nongereho ngo n'umugore wanje vere narashaka kugenda ariko warusanzwe ubizi ko nanjye nshaka kujya mu mugi wowe reka ngende urumva umugi nzawutembera hanyuma nzagaruka nawe umenye nanjye mujyane mutembereza nawe ushaka hose nguzagira utega sa ngo numva wagira ngo ugiye kuba we wa mugabo we ariko nyene mbese nawe urabyumva yuko ntagaruka nawe utembereye wose nya oya niba ari ibyo turabisubika gasa ntaho kigiye ntaho kigiye naho nyigiye se kubera iki kugira ngo mwereke ko ntakina ngiye kureba agashira bake ngiye hevere ngiye kureba agashira bake mubwira ko atagomba kumurira umugabo inahangaho ngo amujyanye umugabo ariko garuka vere garuka ariko garukira aho ngaho nta soni urashaka kuntana abana muri iki cyaro ngo uzagenda ugume mu mujyi uzereramo ariko se ubwo urumva amazi ukwezi kumwe nkagaruka ntibishoboka gasa ntibishoboka ntibishoboka rwose icyumweru nako nacyo ni cyinshi ariko se ko mutagira isoni wajya kwicara mu rugo rw'abantu kwezi kose uvuga ko kibasura rege miri ni inshuti yanjye magara ngiwe n'umwaka rwose nawe umarayo nta kibazo ariko gasaki ibyuvuga ni ibiki koko ahubwo reka muhamagare mubwire ko ejo kare nzamusesekaraho Zibiti. Mbasa nkubaza diri. Umugabo namutegereje ndamubura. Ni kuri telefone si. Ni mama duheruka kuvuga ngira kwageze muhanga. Kandi ntanje ubwo natsaga imodoka njye nyabugogo. Nyuma namuhamagaye telefone ndayibura. Baba we. Emi, hamagari wacu basu baze mukecuru. Mukecuru se mubaza iki koko? Nyine wumve ko uwo mucuruzi yakubwiraga yamuzanye. Kandi nkubwira ko twivugani yambwira kwageze muhanga. Urumva ataje koko? Baba we akose ubuko ko gasake ari he mamana we gasake mucuti wanjye rwose arambabaje nyine ubwo yambwiraga emi nusige imodoka nzanye ibishyimbo ibitoki ye n'amateke nako nzanye n'isake y'igisore mukecuru yampaye ngo nkuzanire none emi nyamara ndumva nge tudakwiye guterera iyo akose ubu wahamagara iwacu tukababaza imyenda yaje yambaye ubundi tukajya nyabwo gutanga itangazo Oya sheri byatuma umugore w'agasake ahangayika kandi wenda nta n'ikibazo yagize telefone yashizemo umuriro bayimwibye cyagenze bite koko ariko hari gushiramo umuriro urambwira se ko atatiriwe umugabo amuhaye lift akampamagara icyo babaje rwose nuko wasanga atari afite niti kimusubizayo Uyu mujyama yakunda yera umubebe iwanyu aramwiyabaza inshuga ziramufata abatera sitori ntabwo twamuri geto tumwena ndabona yiyo ndabona ryoshye namwe murayoka ariko sewe mwa koko ubu ni wa mbere none se ko hanzanye hano mbwira ngo mera uramuzi tukaba tuhamaze amasaha arenga angahe muri wambeshye koko yawe mwana keturamaniga musaza ese ubundi wanyu ni he babiloni wowe usutyo babus ubuse ndasa nabi wa mwana we ntumenyere rero ishati yanjye ntuyirehe gutya nene rwose nayiguze ejo bundi ngiye kuza hano mu mujyi n'ubwa mbere nyambaye Okay, ubwo nakora kansiga nyine nzagakuremo ubukara mbona y'umusiki ariko none muvuga ikinyarwanda ko kuva kare numva kuvuga imvugo zitumvikana twe tuba twarariye pubele musaza
mutware hagati gito muri igembo nganga ngaho rero nzanira ya telefone yanjye wajyanye ku muriro mpamagare mire telefone vie uya waya kipepe kongongo iki tutaye kubaso musasa uraje ngiye kucya kumyako unaje ngiye kumyako kongongo yabaye iki ariko sinakuye ko nitwa kipepe ayi mama kipepe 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 kuki kandi ushatse wategi tukamvira mu nganji narakuraburiza ku mashumi yanjye musasa ngo ngire nti digita senye subira muri gare ukomeze utegereze uwo mujyamba wawe waje gusura none se ninjye waje gusura nibikira kandi wari wambwiye ko umuzi wa mwana we ngeze nshinzwe kumenya abatuye mu kavumu njye ntabwo nshinzwe kumenya abavuye babatawuni musasa Gau se te iuta vuacha o vie, are cu ava bina, ava mere na mea murabada. Mereza uva cu gajati mani, mereza na anje mfape mani. Aho goho ima telefone anje, umena ya mwoko nu mfuka wanje na guha. Uu, wakaya nye kukapareza mse. Mereza ubora kwa gashati uru zaga uja mbunji Uchaye kubasu ataro kushuka shuka mburu na mbunji Mereza sefuma Chama mama gara maniga majensi haji Kumbisa mbunguri kandi nakwiyamye muranshaka wiki waretse nk'isinzire ehe usinzira byaye ko nakomeje kukumva wigaragura ndeka rero ndakwiyamye oya waransibije gasa kubona koko mu bantu batuye nahanga ari wowe nyine utarabonetse mu kugo kwa mukecuru mboneka mu mbushakame iki bari yanacanye nabo mu bantu ngiye ubu ntanikira kuzongera gukora yo rero ikiraka byararangiye ibyo byose byararangiye ako gasa nge nduvu barenganya n'impamo wabuzwa n'iki se gushyigikira nyoko umva yaba mukecuru yaba umuhungu we nta numwe agize uruhare mu byakubayeho rwose gasa nta numwe agize uruhare mu byabayeho n'ukuri koko vere umuhungu yambeshye ko atuye Kigali nyina yarabyumvaga yigeze amunyomoza gusa kugeza ubu sindasobanukirwa icyo bashakaga kugera nkunze ko wibaza ukisubiza urumva barakubeshyaga ngo bagere kuki ntako ibyo Rafael yambwiye nibyo yakubwiye ngo ikikonzi ko amagambo yaterana yambwiye ko wasanga imiruri yovuga ngo atuye Kigali atajya arenga Inyamagabe cyangwa ihuye atuye hamwe muri aho nagenda byemeza abikubwira se yabihagazeho none se reka nkubaze vere ni gute umuntu yaba atuye ahantu ari umukire ugasanga nta muntu n'umwe umuzi urumva njyewe gasake ko nigereho abakire bose baparika imodoka zabo ahitwa Nyabugogo urumva nkasanga imodoka nyinshi cyane uwo mbajije wese ati simuze nkareba imodoka nkayireba simu sinyibone kugeza ubwo negereye izigenda mu muhanda nkajya nzihagarika nabaza bakashwishuriza urumva sibwo uwo mwana w'umutekamutwe yambeshyaga ngo waramuzi ngo ninzajyane kumunyereka Mwa rero gasake nge ndabona ibyakubaye hari buri ndagize bwawe no gutwara telefone itari mu muriro byose ne Emily na nyina urumva telefone sinari nayiraje ku muriro bayikuyeho batutagiye uyikomeza gushinja abantu ibinyoma gasa rwose nyamara bakire nimuzaho bakuru ubukire bwabo wabona bari bantanzaho ibitambo kwa shitani ngo mfe maze Imana igakinga kabo ariko gasa ibivuga ni ibiki koko gasa bagutanze ibitambo oya reka nkubwire Rafael yamfunguye amaso
kuva ubu nawe ntuzasubira gukorera uya mukecuru gikuzimu kuroma ibyo bintu nje musigaye muvuga mukecuru koko gasaba niko mvuze rega kandi singi impaka nawe ntuzasubira gukorera bari abantu bashaka kuntangaho ibita umva rero nkubwire ntushobora kumbuza gukora akazi kanje kubera amagambo adafite ishingiro ikindi kandi Emile azatahije ugomba kumusaba imbabazi z'ibyo bintu bwose ngo ngiye musaba imbabazi musaba imbabazi se nakoze iki ahubwo yazinsabye ari we aho yazinsabye ari we ngo ngiye abari njye musaba imbabazi nyamara wazimusaba ariko kuki utanyumva vere ubiyo mpfa ntiwari kubupfakaye ubiyo nahura n'umugira neza ubu ntiruba rwaroshe imonyo yarandiye kera oya gasaba wihumwa amaso n'amagambo rwose wasanga Emile nawe yarahangayitse nyamara ahangayikishwa se niki ndi umwana we ndi se ndi nyina ndi iki cye uri inshuti ye gasa uri inshuti gutudeka n'abakire narabibonye narabibonye vere akiye iki cyaye dore haramutse kibunda maho ahubuze ndagishobora deri ihanganisha umuntu mbwiye ko waburaye koko none ngo ntushobore icyayi bakuma ngerageze ibaze yorera deri akira jyana ariko ubundi umuntu utwitemaho ubwo ibyo ni bizima koko reka deri umuntu aba kimwe ukabyara ni amahoro w'amaho ariko ubundi niki gitumye unzindukira hano maho ibyanye imbwa zabirwaniye amadeli ko erega buriya maranye igihe ibibazo maze mwe mukabyita kwirata ngo nanga kujya iwacu mu cyaro kandi umugabo nari mfite umugabo wari ufite umugabo se yabaye iki yagiye iwabo mu biruhuko maze nyakunyagwa ndusha ubwenge ajyana abana sha nyine ndabizi ko bagiye mu biruhuko ejo rero nagiye kubona mbona imeri ndende y'umugabo wanjye deri ambwira ngo ntazagaruka muri Afurika ngo ntacyo ibyo twashakanye nzabihamane n'abazahamana abana ese bitewe n'iki we deri ndeka nyine nakubwiye ko maranye igihe ibibazo hari igihe nagiye ku kazi aho yakoraga mutunguye nyunguye ibiro byo nsanga se kuko ndabivuga usanga ikima nsanga arwanya inkoya yo n'umukobwa bakoranaga ibawe ntibarebe bajyanye rero ntumbaze gusa mbabajwe n'abana banjye bana we abana banjye deri ibi ni ibiki koko kandi ikimbabaza ni uko niciye ku muryango wanjye nkizirikaho simuva iruhande byarangiza bikanga none bikaba birangiye nawe ariko ibyo ntibisobanutse pe ese kuba wari ufitanye ibibazo n'umugabo wawe no kwanga iwanyu ngo ni mu cyaro ibyo ujye bihura bite erega umugabo wanjye yambwiye ko wamweretse kwa Marine wawe uhita iwanyu ibyo byose nshaka byari ukugira ngo abone ko ndi umusirimu wa muvandimwe we ariko ubundi musaza wanjye ari hehe musaza wawe yaraye iwanyu nibyo niba ari ukubera akazi kenshi yakoze mu bukwe mukecuru ntiyari ameze neza mama wanjye koko akarwara niba nambwire ndagiye deri ngiye iwacu ayiwe ibi ni iki ubaye iki se kandi koma nawe uwo muho ubaye iki ko wikubise hasi nimunabare ndatabaza nde koko nimunabare we
ubwo urabona nakunga koko gasa wabonye nishwe n'amabandi ya mu mugi none urashaka kungongesha imodoka yawe koko yemi gasa yashutse yange yo mu buto niki cyatumye ndakarira koko ugarakarira mama emi mbabarira mbabarira ni nyongere gare ryanjye sinshobora guhangana nabo tutanganya gahanga gasa bona ngutegereza nka kurangiye n'umugore wanjye koko twakwiteguye ntabwo wamagara no kuri telefone ngaheba najya gushaka agashira abacyahajye muri amakara ngasanga ngo yahavuye none wampembye kundakarira utambwi uko byakugendekeye koko ariko emi ndakumva mbwiza ukuri utuye i Kigali niho ntuye gasa utuye i Kigali rwose ko mfite amakuru avuga ko utuye mu mujyi wa Huye se akiri ikarita yanjye y'akazi yifate rwose gasa ureba w'umurera rwose ni i Kigali pe ariko ushobora kuba uhakorera utahatuye ahubwo utaye Huye niho ntuye none se gasa niba utuye i Kigali ni gute umuntu w'umukire nkawe w'imodoka nk'iyo ngiye watura ahantu abantu ntibakumenye none se wabashije ndi gasa nyine umva ukuntu ibintu byagenze nyine ngiye nagashira bake yaranzanye tugera Nyabugogo yego nigashira bake ati sigara hano Nyabugogo ngiye njyanye amakara ku muhima yego nyine cyane urabizi ko ari wambwiye ko usanga Nyabugogo nyine nyine Nyabugogo ndahagarara ndahagarara ye mbona sinkubona pe ntangira kubaririza umuhisi n'umugenzi urumva nta muntu wandusha Emile ntangira kuzenguruka izo modoka nyine aho mu wamwazi paritse Nyabugogo hariya ndebe yawe ndaheba ndebe ibirango ndaheba uwo mbajije bamwe banshira abandi bankwena abandi banseka abandi banshwishwiriza koko nuko rero muri uko kuyoberwa icyo nkora mbona gasore kamwe niko kambwiye ko kakuzi nuko tujyana gutyo mbona ariko karahanyuza mu nzira itagenyuramo imodoka nkakabazani se hanemira hanyuza imodoka gute atakakakati ayisiga ku muhanda maze karagiye kanyica za hantu ngo niho uzamukira muri buhanyure ngo tubonane jyewe mire kanyaka telefone yanjye nyine yari yashizemo umuriro nuko rero gahamagara uwundi muhungu w'umusore ufite ibintu ku mutwe nyine bimeze nk'imisuko y'abagore na Madrid nuko kayerera y'imuhango ntagende ngo ajye kuyishyirishamo umuriro imitwaro yanjye nayo arayimbikira ariko nareba abantu bose banyura aho ngaho nareba utuzi turi aho ngaho nkibaza uko hagiye gutura aho hantu n'umuntu w'umukire koko nemera ariko nyine urumva sinarinze iby'i Kigali ndaruca ndarumira ndicecekera yewe gasa wahuye n'ingorane n'ukuri uwo mwana rero yanyambuye ibyanjye byose kugera no ku ishati yanjye nari nguze nkizanye i Kigali ishati yanjye rwose iyo nahura n'umugiraneza ugira ngo ntikari kambayeho nkataha mbunuje se yumvikana rwose warahuye none se gasa ndakumva wanyemerera nkakujyana mu mujyi iyo ubwanjye rwose nkakwivanda inaha mu modoka yanjye nkakugeza iwanjye kandi nkagutembereza umujyi wa Kigali rwose nk'uko wabyifuje kuva kera i Kigali emi nakongera guhura n'abanyamujyi nabigirane koko emi nabigirane juru ryanjye se kuzindutse igihe wibagiwe ko njya gusigara ku rugo iwacu juru ubu ngiye kwirirwa hanjye nyine koko urihangana shu ariko se ubundi uwo mubyara wawe yarwaye ikira ni birebire sheri uwo amahoro umugabo yaramutaye amutwara n'abana ariko ararembo yoo urumva ko nta wundi muntu wamuba hafi utari nyina ye baba we niba ngombwa rero umenye ko mukecuru azamuzane nawe akaba ariho mu rwareze kuko ntiyatinda y'ubucuruzi bwe bwahadindira icyo cyaro cyacu se arakimuzana amagishobore azihangana none se uwo mugi yakundaga kutamuhiriye urumva yakoranaga n'umugabo we akazi ke kararangira ngo umushinga yakoreraga warurangiye
umugabo nyine arakomeza arakora wake kare kagikomeza. Abonye kiruka gi wabajyana n'abantu. Agezeyo nyine aramwandikira ati bye bye. Bege bibazo. Nokunta abagore mukunda abana rero ubuyumva yasara. Tekereza abantwari y'abana ariko atiriye. Wabyakira nyine. Simbizi. Juru, reka ngende rero. Ngaho genda juru ryanjye. Ariko rero ndagukumbura. No nkumbura nsangeye. Cyumenye hari akore kwa mabo kwe mpubaha kubi. Ariko rero nimugoroba sinizana uraza kuntwara. Mukecuru nahagera ukore ku rusinga gusa ndahita nza. Urumva shushu? Muganga kubwiye iki mama? Ambwiye ko amusezerera ariko nyine ngo nukwitwara ariko. Akusunde mwandetse. Mama kuri cyo pfe nkuko bishaka semaho. Usunde bumaze iki kuri yise. Twe turashaka kugufasha icyatumye yibagirwa ibyahisemaho. Cyakora niba ushaka iti kikujyana iburayi gukurikirana abana bawe nabyo twabishobora da. Tuza mwana wanjye. Abana bazakura kandi bazashakisha nyina. Wowe tuza kandi humura nturi wenyine. Urumva maho? Abavandimwe bahari kandi utegereje n'umwana. Mama, ndakumva mwana wa. Ngusabye imbabazi rwose nitwaye nawe. Humura. Nanga kuzi wacu ngo ni mu cyaro. Nyamara nawe ndi muntu wahwana nawe kuri iyi si. Maho. Aho sinjye musaza wawe. Nawe nuko emi. Emi. Emir, karame mama. Jya kureba ko barangije gutegura izo mpapuro zimusezerera. Reka njye kureba. Namwe ariko musigare mwitegura rero. Sinshaka kongera kukubonurira amaho. Urumva? Yego mfite agahinda mama. Kwikize. Mfite agahinda ko ngiye ahantu nari naricaye ntawahanciye. Ntaheza ahantu utiwanye umwana wanjye. Kandi nzi ko n'abantu baho ari beza. Humura bazakwakira neza kandi bazakubanira neza. Umugabo wanjye ibyo nkoreye Imana izabimwiture gusa nta kindi. Nihurire. Azi rero ko yampimye ngo ntwaye abana ntazi ko yasize ntwite. Ngusabye gutuza amaho. Tuza mwana wanjye. Ufite ubwoba bw'ikivere. Kubera ibyakubayeho ubushize. Uriya nta mpamvu yo kugira ubwoba. Kuko njyanye na Emir arajyana ngeze iwe mu rugo. Ninkenera gutembera ngo azajya ntembereze. Abantu mukunda umujyi rwose. Erega vere, mu binjyanye harimo no guhiga cya cyana vere. Ikihe cyana se? Cya kindi ngo ni cya kipewupewu. Cya kindi cyanyambuye utwanjye kugera no ku mwenda nari niguriye nagiye nambaye mushyashya. Uwo mugise ko numva ngo ubamo abantu benshi uzamubona rana. Nzamubona yewe, nzamucakira mwereka abapolisi bamunyishyurize ngewe. Papa, yakurushije umugi kandi n'ubu aracyawukurusha. Azakubona mbere kwihisha ariko rwose. None severe, kudatema cya gitoki nakubwiye. Urabona nahinguka mu maso y'umugore wa Emir ntacyo mushyiriye koko. Ariko uzi guhinda, ubu nyirabukwe ntiyamupfunyikiye. Oya, nyirabukwe ni nyirabukwe, nanjye ndi gasake umugabo wa Verena. Ndakuzi icyo wiyemeje. Reka nze ngiteme. Giteme hakiri kare kibe gitama kakamo. Emire yambwiye ko duhaguruka rwose nimugoroba. Gasake washyushye muri uko n'ubushize ugenda utari washyushye. Vere, ndabizi nzagaruka nzu umujyi neza wose wose, urumva? Kapitali nyizi neza cyane. Kandi nawe vere, uzajya ugenda utewe ishema no kuba ufite umugabo uzi umujyi, kapitali y'igihugu cyacu. Nyamuneka uramenye uzitonda utazongera guhura n'abanyamujyi. Uzitonda utazongera guhura n'abanyamujyi rwose. Nibishoboka. Nimurahaguruka Emi. Ubu nibwo ngiye guhaguruka Sheri. Emi, urabizi ko nanga kugenda nijoro. Rwose rusubike muzaze ejo mu gitondo. Ejo nibuka gahunda dufite Adeli. Ubwo se uwo mushuti wawe uzanye nijoro ko karabona umujyi gute? Tuzafata umwanya wo kumutembereza. None se Mahoro wameze ate? Mahoro araho kandi ameze neza. Ahubwo nkurikije uko mama mutetesha rwose azicwa n'umurengwe.
ubwo ameze neza nta kibazo azagenda yiyakira buhoro buhoro kandi n'icyara azagera habonerega ko ntacyo gitwaye maze nanjye nakazi atarakazi nakuzana tukibera hani wacu rwose urugendo rwiza rero sheri ndabategereza ndaryama ruko mugeze hano yego urakoze sheri uragira ngo nkore iki ko mbahamagara ntibayifate vere ongera ubahamagare mukecu uyu mubyeyi ndamugira nte koko erega mfite ubwoba ko umugabo wanjye ashobora kongera guhura n'abanyamujyi bakamugirira nabi nk'ubushize mukecu umugabo wawe yagiye ajyanye na mucuti we Emile ntumwizeye se Emile ndamwizeye nyine none yaragiye wende rwose amugezayo ariko se ko gasacyo umuzi yemera kubi none yakwiha gutembera wenyine agahura nabo koko njya mu kazi kawe vere ndakomeza ngerageze guhamagara umuhungu wanjye cyangwa umugore we ntiburi bwire ntamenya makuru ya gasake rwose erega mfite ubwoba bwikize reka njye mu kazi ariko buri ya gasake rwose wanjye njya wizera imana ariko vere Shaka sa, njenda rwose tuzasigaranira. Ariko rero muransekera ubusa. Njenda vuga ibyo mbona. Gasakira rwose niyoroshye. None se gasa. Urashaka kugereranya imyambarire y'iwanyu mu cyaro n'iyo abanyamujyi? Numiwe pe. Numiwe. Uzi ko abakobwa umuntu abareba. Nabo kure w'amaso kubera ukuntu bambaye, uko bisize, uko bagenda. Binyonga we. Ariko efa mbagira uziko numvaga ntava hariya ku muhanda gasake rwose nzasubira iwacu mfite amakuru menshi cyane rwose mbega umujyi mbega abantu mbega umujyi mbega imyubakire dore imyambare dore imodoka dore abantu dore imyambare nanjye nkaba gasake w'uburebye yewe tata we ariko gasa ngira biboneye kuri rwose ko cyagiye utari kumbaririza ngo imbone ngo rero inkuru ya gasake yo kubaririza ngo nta Emile mwandangira aho tuye yihorere rwose buri uyireke ngo mbyihorere shaka bidasekwa nk'akeza none se ko aho nari nabarije ntaho hahuriye naho nasanze mutuye mw'abantu mwe ariko rero uroye ni ukubera ari umujyi hari nk'iwacu hariya mu cyaro baba bakuzi rwose ukuntu uri umukungu ukomeye pe kuko reba guturuka hariya ku gasharu ukambuka kiriya gishanga cya Kiru ukazamuka hejuru ku gasantere k'iwacu hose mukecuru baramuzi nta muntu utamuzi pe gasa mu cyaro no mu mujyi haratandukanye haratandukanye cyane none se me ubu koko wamfashe iki ngo mbone wa musore wa nyambuko ngo mubone mwerekeko uracyamutekereza koko gasa umujyi w'amabantu b'ingeri zose harimo nawe bawujemo guteka ishati yanjye nziza nshyashya nari nagusuwe umunsi nayiteye ipasi koko wenda isake n'ibindi by'abijyana ariko mbone ishati yanjye rwose gasa ese ubwo ugira ngo ni wowe wenyine yambuye kandi nubwo yakwambuye yarakwigishije kuko utanugaruka ntuzizera abantu cyane cyane abo ngabo b'inzererezi batega abagenzi uzabanza ushishoze kandi rwose abanyamujyi we najyane najyane ariko siko twese abatuye mu mujyi turiba bigasa kuko nk'ubu rwose tuyutuyemo kandi ntituri nk'abo ngabo bakwambuye cyane rwose ndabyemera kuko n'umugiraneza natekereje ibyanjye akantegera iyo nsubiza iwacu akampa n'agashati ko kwambara nawe ni umunyamujyi nyine ndakumva ngo akazi kakubwira ngo wihanire nangaha mu mujyi reka mbabwire icya mbere ngiye gasake sinamenyereye kuba nyamwigendaho nka kuriya nabonye mubaho iwacu urabyuka ukajya mu murima unyuze ku rugo rw'umuturanyi ukabanza ukamuramutsa ukamenya ko yaraye neza aramutse amahoro urumva kandi nawe ni uko biba byagenze aba yashishikajwe no kumenya ko abaturanyi be baramutse amahoro none mwebwe nibajije niba muri abantu niba muri iki byaranyobeye kuko ntabyumva neza gasara nyine nawe reba simaze iminsi ibiri mu rugo rwanyu hari umuturanyi wanyu wari wahakandagira se
namwe kandi ni nkuko nabonye ari ukuza muri ayo mamodoka yanyu muyavimvira muzama gakingura mukinjiza imodoka zanyu mugaparika namwe muga nuko uri mukinjira mu nzu pe habe guhamagara hirya ngo mumenye ngo kwa runaka bameze batese baramahoro ibyo se nabivamo ngewe oya ahuvuze kuri gasa hanubwo umuturanya rwaza umwana akajya mu bitaro n'ubimenye ngahe basere cha umugi ni mwiza umuntu amenye uyu mureba gasa oya reka ubwo bunyamugi bwo kuba nyamwigendaho rwose n'urukundo ruke na napo reka ashwe nge gasake sinshobora dore muri uyu mukino abanyamugi wanditswe na kubwimana Seraphine mwumvisemo mukecuru Helena mwakiniwe na Muriza Boru Marie Antoinette Emile mwakiniwe na Ndabananiye Rwema Jean de la Croix Mukamisha mwakiniwe na Mukeshimana Jeannette Feza mwakiniwe na Ingabire Mimi Marthe Uwamahoro mwakiniwe na Karangwa Liliane Gasake mwakiniwe na Nitegeka Gracien Verena mwakiniwe na Nyirarukundo Beatrice Adeline mwakiniwe na Mugeni Eme Adrien mwakiniwe na Hubukubaho Hyacinthe naho Kipepeo mwamukiniwe na Mukeshimana Musa Umutoza w'abakinnyi ni Musaidizi Jean de Dieu uwafasha amajwi ni abukubaho ya sente ni mugira ijoro ryiza.